we washize mizihe mbaraga ese mbere ya wari wamaze kumenya ibyo umutoza ashaka kugira ngo aruke muri national urakoze ndibaza ko twaraganiye twaganiye byinshi ntago umuntu yabivugira hano ariko nibyerekeranye na ekipe igihugu ibyo ashaka ndibaza ko ndi kugerageza kubikora hano mu myitozo turi gukora no kugerageza ko we urumva n'ubwa mbere ntago muri gahunda ze urumva ko nibwo ndi kuzamo nibaza ko ari kumuprova nyine kugira ngo ibyo ashaka nanjye njye mu iyo system mbere muri press conference yari yavuze impamvu utari waje ubwo butumwa bwari bwakugezeho wari watangiye kubikoraho nawe ufashije wenda n'umutoza wawe ugutoza muri police muri rusange kugira ngo izo faiblesse wari ufite cyangwa izo ntege nkeya ubashe kuzikoraho ya uragerageza ko akenshi umukoca wese yaje ari ibyo abashaka ari ibyo ashaka ngo ukoreho ko naga bakoca bose bafite system zimwe nibaza ko yaganiye na coach wanjye muri club ambwiraho ibyo akeneye nibaza ko naragerageje niyo mpamvu ndi hano ikindi nuko ngomba no kubikora sasa muri ekipe yiwe hanyuma tubwireho byibuza nka kimwe cyangwa bibiri umutoza yagusabye ugomba gukora si ngombwa ngo ubivuge byose ya umuntu wese icyo gusaba ni ugukora ugashyira hamwe na bagenzi bawe akenshi usanga abenshi hano ndabaruta abanagusaba nuko wenda ko akenshi ntabwo nkunda kuvuga nagusaba ko wenda navugana n'abandi cyane so nibaza ibyinshi nibyo ngibyo biba birimo burara igihe umuntu akubona uri popoze tuje nabyo bikaba ari ikibazo nibaza ko nabyo ara kana murago mbokosora hanyuma umutoza nako yigeza kwitabaza mu mikino ibiri umukino wa Zimbabwe ndetse no mukino wa South Africa mu gihe gukina ino mikino ibiri ya gishuti ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikiyoboye itsinda mu gushaka iki gikombe cy'isi ku ruhande rwa nka Muhadjili ugiye gutanga imbaraga kugira ngo byibura ikipe y'igihugu ikomeze kuri uwo murongo ese urabona bishoboka yuko ikipe y'igihugu yakwerekeza mu mikino y'igikombe cy'isi ya byose birashoboka byose no gukora nago ari kubivugisha amagambo ku giti cyanjye nange urumva ko etape ya mbere yaramamagaye so nibaza ko ngomba gutanga ibyo mfite kugira ngo nange nakubwiye nge muri iyo systeme yiwe ko urumva coach wese yaje hari ibyo abashaka so yuta birimo ntago nyine ubirimo ariko uragerageza byakwanga ariko wagerageje ndibaza ko ngenda mbyumva ibyo ashaka ndibaza ko n'abakinnyi bagenzi banjye ari ugushyiraho ingufu kugira ngo natwe ikintu icyo gihe cyo kugira ngo duhereze abanyarwanda ibyo byishimo kuko batuvugaho cyane tugomba gukora rero kugira ngo abantu tubahe ibyishimo urebye nk'iyo matche zishize urumva ko abantu barishimye byibuze bakomerejeho n'izi matche ebyiri abantu bakazitsinda urumva ko icyizere cyaba kiriguza namwumvise arasa naho avuga ko ku mwanya wenda wakina ho ari nacyo cyatumye wenda atanahamagaza kuri wawe avuga ati usanga ashobora kuba yakina ho na Muhadjili ntahamagaye akina yewe na Keze yewe na Sahabuye bigasa naho avuga ati ni abakinnyi ushobora kwifashisha mu buryo bw'imikinire bumwe uteganya gukora iki ukurikije uko wabonye aho yahamagaye wenda bakabaye bakina nuko wakinnye uburyo wenda waba na nimero ya mbere muri lisiti ye ya buri ikintu cya mbere urakora hano imyitozo ntabwo ari myinshi ariko uragerageza buri wa muntu yaguhaye match ya kenshi nibwo ukora byinshi kurusha uko wakora mu myitozo ariko nibaza ko ku giti cyanjye iyi chance azama nk'uko abakinnyi nari benshi ariko iyo baguhaye chance bikoresha neza so nk'umukinnyi nyine ufite ubwo burambe ngomba gukora ishoboka byose kugira ngo mwereke ko nanjye ndi kumwe nawe